let's go. Dutinye suyiteguye kukwaki Tima wanduye yarawe. Mbere yo kwitwa umuramyi bwa mbere turi abana b'Imana. Yego. Kandi ibisibya bahagarara imbere y'abandi. Twongeye kubaha ikaze kandi hano kuri Hope Base Ministries. Shalom shalom. Uyu munsi rero twongeye turagarutse turi kumwe n'umutumirwa wacu uyu munsi Jambo tuguhaye ikaze. Asante cyane murakoze. Umuramyi mwiza cyane benshi mukunda muri benshi. Uyu munsi twamuzanye kugira ngo tubashe gusangira byinshi bigiye bitandukanye mu bikomeza kutwubaka muri ubu bwami. Kuri uyu munsi rero tuguhaye ikaze hano, ndizera ko weekend yagenze neza. Weekend yari nziza cyane, twagize ibihe byiza. Imana ishimwe cyane. Mbere ko tujya mu mwanya wo kuramya Imana no guhimbaza wenda mu ndirimbo, ndabanza wenda urabanza tuganirizeho gake nkaho umuririmbyi dukunda cyane turi benshi ubasha gufasha imitima ya benshi. Ese buriya abaririmbyi abaramyi mukora muhora muhagaze imbere abantu benshi akenshi muririmba muvuga byinshi byubaka ubuzima bwanyu, ubona butandukanye n'ubwo abandi bantu badafite inshingano nka ziriya kenshi mu materaniro mukunze guhagararamo kenshi? Yego, murakoze cyane. Ikibazo cyiza, reka wenda ngisubize muri ubu buryo. Mbere yo kwitwa umuramyi bwa mbere turi abana b'Imana. Kandi ibisibya bahagarara imbere y'abandi si n'iby'abafite inshingano runaka mu itorero, ahubwo ni ibya buri wese. Rero ubuzima navuga nta buzima bundi dufite butandukanye n'ubw'abandi, ahubwo kubera ko dusanga izina ryo kwitwa abana b'Imana, dufite ukubaho kugomba kuba gutandukanye gusa n'ab'isi, ariko uburyo bundi tubayeho ni kimwe n'undi muntu udafite inshingano. Ariko rero noneho kubera ko haba hari ikindi kintu usa uhagarariye cyangwa se inshingano ufite uri gukora, cyane cyane igikorwa cyose gikorwa usa naho gikorera uri nk'imbere y'abandi, hari ubuzima umuntu ashobora kwitwararikamo, atari uko ushaka kuba utandukanye n'abandi, ahubwo gusa ushaka kugira ngo uhe agaciro cya gikorwa cyawe, ariko bitakubwira utandukanye. Kuko sintekereza ko hakomeye kwitwa umuramyi kuruta kwitwa umwana w'Imana. Amen. Urakoze cyane. Hari ibibazo biri dukunda gusangira hano, ngira ngo wenda tudatinze tuze kujya mu mwanya wo kuririmba. Uyu munsi muganga waramutse akubwiye ko Jambo utagishoboye kuririmba, utagishoboye gusohora ijwi ryo kuririmba, wumva ari ikintu kindi muri ubu bwami bw'Imana wakora? Aya makuru yaba ari mabi. Yaba ari mabi cyane. Yaba ari mabi cyane. Uko bimeze ntekereza ko kubera ko icyo kuramya bivuze n'impamvu tubikora ari ukugira ngo dutange ubutumwa, numva n'ubundi ntoja kure yabyo. Noreka kubicisha mu ndirimbo ahubwo nkabivuga. Ubwo rero ivugabutumwa norikomereza mu kuvuga kuruta kuririmba, kubera ko bitaba bigishobotse. Ni kuvuga ngo Jambo uyu munsi aba yatakira umuririmbyi, ikindi kintu yakora ni ivugabutumwa, nyine rinyuze mu magambo wigisha. Hari umuntu rero dukurikira kutureba ufite ikibazo cyo gucika intege no gusubira inyuma, wumva intambara nyinshi, mbega utsinzwe, umuntu mu ntege nkeya, turebere amagambo message ivuye ku Mana muri aka kanya wageza kuri uwo muntu wumva ucitse intege, yabasha kongera kumusubiza nk'imbaraga binyuze mu ijwi ryawe mu masegonda 30. Ngiye kubara rero muri amasegonda 30, hanyuma uwo muntu turizera ari buze kugubwa neza. Umbwire n'ubu ready kugira ngo dutangire. Nakoresha se amagambo indirimbo cyangwa ni message isanzwe? Message rero sivuye ku Mana wumva wamugeza muri aka kanya, yiteguye kuyakira. Yego. Ndiko kubarira hano, ndakubarira dutangire 1 2 3. Ndashaka kubivuga muri aya magambo. Wowe utekereza ko wacitse intege, wenda ibihe by'intege nk'ari uraza kudufasha ubiririmbe? Mbiririmbe? Yes, uraza kudufasha ubiririmbe. Twatangira noneho? Yego. Okay, twagiye. Ntutinye suyiteguye kuko iyo ndirimbo barayizi. Turashaka udufatira ubutumwa buvuye ku Mana muri aka kanya ubumugezeho, uburirimba.
yego twatangira. Okay, let's go. Ntaco bitwaye humura araca gukunda banguka witinya araca teze amaboko urukundo rwe ni rwinshi rurenze gukiranirwa kwawe ngwino agukize. Amen. Yes, urakoze cyane. I like the ndi ndayikunze cyane. Yeah, uwo muntu rero aho uri hose dukurikiye urumva ijambo akuzana ijambo rivuga ngo urukundo rw'Imana, Imana iracyagukunda aho waba uri hose, intege urimo zose z'uburyo bwo bwose. Ubwo nibwo butumwa Imana imuhaye muri aka kanya ngo abukugezeho. Yesu aracyagukunda. Sawa rero urakoze cyane. Reka twinjire mu mwanya wo kuramya Imana no kwihimbaza tunyuze mu ndirimbo. Ndakurarikira ntuze kubura, ukomeze kurikirane, uraza kugubwa neza.
wa mwana wayo jeni kwigunda nakwiriye narumugome dukwiba Yesu wabambirwe ku musaraba kandi kwikunda wa mwana wayo jeni kwikunda nakwiriye narumugome dukwiba Yesu wabambirwe ku musaraba uwo yacungujayo maraso ziukoranye ndimo zajya ndirimba urwo rukundo dukwize mw'isi yose uwo yacungujayo maraso ziukoranye ndimo zajya ndirimba urwo rukundo dukwize n'isi yose. Ni mwiza Yesu, uzi imbabazi no kugira neza, nta wundi mwami usa nawe. Erega ni wowe nyiri rukundo, asandi kuko urwo rukundo ari urukundo. Ndagushimiye ko nkunda nk'uko ukunda umwana wawe. Ishimwe ngendana yuzuye umutima, nzahora nshima Yesu wankuyeho iyo mitwaro. Ishimwe ngendana yuzuye umutima, nzahora nshima Yesu wankuyeho iyo mitwaro. Ishimwe ngendana yuzuye umutima, nzahora nshima Yesu wankuyeho iyo mitwaro. Ishimwe ngendana yuzuye umutima, nzahora nshima Yesu wankuyeho iyo mitwaro. Dutinye Yesu yiteguye kukwakira, umutima wanduye arawushaka. Ngwino ngwino akugurani byawe byose arabishoboye. Dutinye Yesu yiteguye kukwakira, umutima wanduye arawushaka. Ngwino ngwino akuguranire byawe byose arabishoboye. Dutinye Yesu yiteguye
akuburanire akuburanire ibyawe byose arabishoboye wino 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 akuburanire ibyawe byose arabishoboye rutinye rutinye Yesu yiteguye kukwakira mutima wanduye arawushaka wino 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 akuguranire byawe byose arabishoboye wino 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 akuguranire byawe byose arabishoboye wino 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 akuguranire byawe byose arabishoboye hallelujah umusanga wese aruhuka umutima Yesu ni we byiringiro by'ubuzima umusanga wese aruhuka umutima wino wino usange Yesu akuruhure umutima wino wino usange Yesu akuruhure umutima wino wino usange Yesu akurure umutima uje umusanga wese aruhuka umutima Yesu ni we byiringiro by'ubuzima uje umusanga wese